tariki ya 20 mata mu gihumbi kimwe 1994 nibwo umwami kazi Rosalie Gicanda yiciwe mu mujyi wa Butare ku itegeko rya kapiteni Ile de Force Nizeyimana wari mu kigo cya ESO cyangwa se Ecole des Sous-Officiers. Iyi ni M250 TV uyu munsi twabahitiyemo kubagezaho amateka y'umwami kazi Rosalie Gicanda wiciwe i Butare tariki ya 20 mata mu mwaka w'igihumbi kimwe 1994 ngiye kuyabagezaho nitwa Marie Pierre mbahaye ikaze. Muri Jenoside yakorewe Abatutsi Nizeyimana yafatanyije n'abandi basirikare bari mu bwicanyi nka Lieutenant Colonel Muvunyi Tarcisse n'abandi basirikare bo mu kigo cya gisirikare cya Ngoma cyayoborwaga na Lieutenant Ile de Force Hategekimana na Gendarmerie yayoborwaga na Major Cyriac Habyara Batuma ndetse n'Interahamwe. Mubaje mu rugo rw'umwami kazi Rosalie Gicanda rwari hafi y'ibiro bya Komini Ngoma harimo Lieutenant Bizimana bitaga Rwatsi, Lieutenant Gakwerere, Caporal Aloyezi Mazimpaka hamwe na Dr. Kageruka. Mu rugo bahasanze abandi bahigwaga harimo Jean Damascene Pari, Marie Gasibirege, Oreli Mukaremera, Kariste Kayigamba na Alphonse Saidia. Harimo kandi uzamukunda Grace uyu yararashwe ariko ntiyapfa yaje kurokoka apfa nyuma ya Jenoside azize urupfu rusanzwe akaba yari umukobwa wa Jean Damascene Pari akaba ari nawe watanze amakuru ya nyayo y'uburyo umwami kazi Rosalie Gicanda n'abo bari kumwe bishwe. Rosalie Gicanda yari umwami kazi w'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa akaba ariwe mwami kazi wa nyuma u Rwanda rwagize kuko umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa ari nawe wabaye umwami wa nyuma u Rwanda atigeze ashaka. Yashyingiranwe na Mutara Rudahigwa tariki ya 16 Mutarama mu gihumbi kimwe 1942 nyuma yo gutoranywa mu gihugu cyose n'intumwa z'umwami. Yabaye umugore wa kabiri wa Rudahigwa nyuma y'uko wa mbere ariwe Nyiramakomari yari yirukanwe bitewe n'uko bavugaga ko atabyara. Gusa Nyiramakomari yaje gushyingirwa Nyirimbirima mwene Nchoza Mihigo babyara abana benshi. Gicanda Rosalie bimwe mu bintu azwiho nuko yari umugore muremure benshi bemeza ko yari mwiza kandi yarangwaga n'ikinyabupfura n'isoni nyinshi. Ibi byagaragaye cyane muhango wo gutoranya umwami kazi ubwo abakobwa bose bari batoranyijwe bagombaga guca imbere y'umwami bambaye uko bavutse. Bivugwa ko bigeze kuri Gicanda yaturitse akarira bitewe n'uko atashoboraga kubyihanganira. Ibi bikaba aribyo byatumye umwami Rudahigwa amuhitamo bitewe n'imico ye myiza. Ubu umubiri w'umwami kazi Rosalie Gicanda uruhukiye mwima ya Nyanza ahatabarijwe umwami kazi Mutara wa gatatu Rudahigwa. Ngayo nguko rero ayo ni amateka muri make y'umwami kazi Rosalie Gicanda wishwe tariki ya 20 mata mu gihumbi kimwe 1994. Iyi ni M250 TV. Aya mateka niba wayakunze kura like ntiwibagirwe kandi subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana muri buri kiganiro cyacu cya buri munsi. Yabagezagaho nitwa Marie Pierre ndabakunda cyane.